n'abaturage mu kagari ka Rubona umurenge wa Nyamyumba wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo bashyengwe n'ufu rw'umugabo w'imyaka 22 ngo wagiye kuruwa mu kiyaga cye kivaga guhohoterwa n'Abanyekongo ngo bikarangira ahasize ubuzima. Bavuze umwana wacu wishwe n'abakongomani bamusanze kumuhengera arimo ari byerekezo baramwica bamuhohote. Yaragiye kuroba nyine mu muri iyo miragiri kuroba ariko urumva ko yagezeyo nyine agahohoterwa bakamwica. Na abandi bashoboye kutoroka bavuga ije nduru abasirikare b'u Rwanda baratabara basanga umuntu yakomeretse bamutemaguye cyane bamugejeje ku bitaro bamujyanye ku centre de santé bamujyanye kuri hôpital ageze mu nzira ahita atabaruka arataha ariko dufite agahinda gakomeye ariko nta kundi nyine niko bigenda. Byatubabaje cyane kuko twagendesherejemo inshuti yacu y'umuturanyi warubaga mu kipe. Icyo twashingira tuvuga ko ari abakongomani bamugire nabi n'ubundi biragaragara ko aribo bamugire nabi kuko bari bambaye imyenda y'igisirikare cya Congo. Gore urumva n'abakongomani bamugiriye nabi bakomeza bavuga ko ngura urugomo ndenga kamere yakorewe n'abakongomani ni ibikorwa by'urugomo kuko n'umwana waruciri umusore yarabyaye arimo afite imyaka 22 urumva ko bamuvukije ubuzima bwe n'agahinda gakomeye cyane. Bamusanze mu mazi yacu mu mazi y'u Rwanda baniho bamusanze. Bino bintu byo tubibonye ntago bidushimisha biratubabaza biratubabaza cyane ariko nta bigomba kutubabaza uko urabona ntago byadushimisha urabona ko nyine twabuze umuntu kandi twabuze umwana ukiri muto ariko rwose nibadufashe barekura amakipe arobe. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo impamvu yatumye agirirwa nabi ngo ari ingaruka z'uko amakipe ngo atari gukora. Ni ingaruka z'uko amakipe atari kuroba kubera ko n'ubwa mbere yaragiye mu byerekezo yari umukapiteni ucanira amakipe rero yabonye ubuzima bwanze kubera ko amakipe afunze abona kujya mu bitimba kuko yabonaga mu rugo nta kigenda none hasize ubuzima. Kwa twasaba ubuyobozi ko bwatuvuganira amakipe agasubira ku mazi kugira ngo abantu batahashirira. Icyo dusaba cyambere cyane cyane inzego zo mu Rwanda kudufasha gushaka gushyiraho umutekano w'abajura batuye buhoko na busoro bazengereje ikiyaga cya Kivu kugira ngo bashyireho inzego zibashakisha kuko vraiment abo bantu izo tsinda rizengereje abarubyo b'abakongomani noneho kugeza ubwo baje kwihimura ku barubyo mu Rwanda kandi ari abarugi bagenzi babo ku buryo ki abo bantu bo mu itsinda ry'abajura baba uhoko na busoro aribo bateje ikibazo mu kiyaga cya Kivu kuba bajya kwiba imitego y'abakongomani moteri zabo bakabicira n'abantu none baje kwihimura baza kutwicira abarobyi kandi bibere mu murimo w'abarobyi kubera ko harimo kesi yuko bishe umuntu abari bari kuri patrol bavuga ko ngo atari bo babikoze bivuga ngo dusaba inzego zibishinzwe zihuza abaturage n'abasivile kudushakira amakuru y'ibyo bintu byose n'ababikoze byaba ngombwa bagahanwa cyangwa se bakagira kubera ko ubwo nuvuga ngo amakuru aba hari n'uburyo bakozemo ariko iyo bahuje ibitekerezo bamenya abantu ukuntu byagenze n'ukuntu byabihaga. Kwagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamyumba ntibyadushobokera gusa mu gihe ruzagiye icyo budutangariza tuzabibamenyesha mu makuru yacu ataha. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Ni bamwe mu batuye mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Gitega mu kagari ka Kora batunguwe no kubona impanuka ya moto ifite ibirango bya RAD 172 A yurira inzu nkuko bamwe mu babonye impanuka babidutangarije. Nabonye umutari amanuka araruguru yabuze ni kumanuka yashatse kugira ngo ayikate bise nk'ijya mu muhanda hagati ferize yagura ayitayishye ibyara ku mabati ubwo ku mabati rero bamukuyemo ari gutaka yavunitse amaguru utari yarahetse umugenzi umugenzi we ntacyo yabaye kuko we yavuyemo nta kibazo usibye gakomere agize gatoya. Bakomeza basaba ko bakagombye kubagira igikorwa kugira ngo izi mpanuka zishobore kuba zagabanuka muri aka gace dore ko bagaragaza ko n'ubundi uyu muhanda uteye nabi. Kandi n'ubushize nanone bifani yaramanutse nayo icika feri nk'uko moto byagenze. Kibazo na kino muhanda ni ukumanuka cyane kandi uhadodanizirimo. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru yaba umumotari wari utwaye iyi moto ndetse n'umugenzi yari atwaye bari bamaze gutwarwa n'imbangukiragutabara kugira ngo bashobore kuba bajya kwitabwaho. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Uru ni urusobe rw'ibibazo bigaragazwa na bamwe mu banyamuryango ba koperative Kopakomu ikorera mu gaciro ka Gisozi ho mu karere ka Gasabo. N'inteko rusange yateranye tariki 29 z'ukwa 10/2023 aho bashyiraga amajwi ya bejuru bagira bati bafite imyitwarire mibi. Hatanditswe abanyamuryango bari harimo gukurikiranwa ikibazo cyabo ariko ntabwo baca urubanza ngo bafite imyitwarire mibi. Wenda reka nyine nk'urugero. Oya, uretse witanga urugero. Hari inyandiko, hari mu mategeko, hari itegeko, hari ingingo ivuga ntabwo koko bavuga imyitwarire mibi. Mu mategeko hari imyitwarire idahwitse. Yego, byanditse. Sibyo? Imyitwarire idahwitse. Yego. Nkunze ko mwavuze ko ngewe natumijwe. Sinatumijwe ngo mbasobanure cyangwa namwe musobanure n'abanyamuryango ba Kopakomu mugaragaze aho nahagarariye inzego za koperative Kopakomu kuko ntahari. Bakayumva? Rwose ibyo bitekerezo cyatora cyakiriye. Nari nzi ko niba ari butarezi ibyo bishobora iteganya habaho raporo ya ngenzuzi. Rero byagaragaye ko hatabasha gukora raporo itabashije gukorwa ariko ngo mbagarire muri makeya hari akantu batugezeho ku byo babashije gukora kuko ngo bari bamaze kubikora rero bakatugezeho raporo ntoya igaragara ko yenda ari icyo bakoze. Icyo ni kimwe ndavuga kuri icyo cyose. Icya kabiri abanyamuryango nubwo hari umuntu twatoye ndetse ni komite yari perezida wa komite ya ngenzuzi kuba yari yareguye uyu munsi akatwandikira ibaruwa sinzi niba ari hano ngiye kubwanjye numva twamuha ijambo gatoya n'iminota nk'itanu zibuze akadusobanurira impamvu yeguye aho kugira ngo bamusobanurire abandi kandi n'abahari ari umugabo twamuhakiye. Iyi nama hari abanyamuryango tutabonye muri iyi nama none tukaba tugiye ku giti cyanjye nababonye kandi mukaba muvuga ngo tugiye kwemeza inama ubwo ni umubano n'abo ngabo tutari tubabona icyo gihe ubwo ni nabo ngombwa ko bayemeza. Igitekerezo cyawe sinzi niba gishingiye ko ku myandikire y'inama cyangwa niba gishingiye ku bemeza bya byose dufite abanyamategeko hano baratugira inama kuko ikibazo kiri aha ngaha sabemeza inama ikibazo ni uko byavuzwe niba ariko byanditse. Urakoze cyane. Iyo muryango ndabe yushyiranye mu ndakwize ngo umuntu yabihuse ibyaro byumye ku kinyarwanda rero niba tuvuga ngo dutahe ngo turandikane ariko ntibyatukanye kuri twebwe rero abantu bose bahagurutse bahana amagambo nk'agapira njye ndabona arimo ikintu ntashaka kigaragara mwakiriye urubanza nyamugabo w'umuntu cyangwa urusyo afitanye ikibazo na perezida n'ibyo kuki mwafashe uriya wenyine mukaba ariwe mucira ku rubanza kuri iki gatoya hanyuma Iyi nama byari biteganyijwe ko iterana ku isaha 5 z'amanywa yaje guterana ahagana saa 8 bishyira saa 9 z'amanywa ari nacyo bamwe mu banyamuryango mu matamatama bavugaga ko iyi atari inteko rusange ahubwo bagiye kumenyeshwa imyanzuro nk'uko ngo ubuyobozi busa naho mu bayoboje igitugu nta munyamuryango ujya ugira uruhare mu gutanga ibitekerezo ku cyateza imbere koperative. Kuri ibi bibazo byagaragazwaga n'abanyamuryango b'iyi koperative ku ruhande rwa perezida we yabasubije mu magambo ya kaminura muhimi agira ati twadukeneye umugenzuzi utari ku rwego rwo hasi umwana urangije muri yedikazi cyangwa niyo arangije muri SFB uko yabibishinze rwose ntabwo ari tax advisor kandi turi koperative yacu ahandi
ntabwo ari ku rwego rw'umuntu ugitangira akazi. Iyo urumva we yabyise ngo ajya wumvise ngo ikindi burambo bavuze ngo narabari banganyije, ntabwo wari banganya ngo uri banganyira dokima z'umuntu. Dokima ntazifite ahangaha, niba mubyifuza kugira ngo dukomeze dutinde ahangaha ziporeye. Iminsi ibaye ibiri tugerageza kuvugana n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative RCA, yakumva ko ari itangazamakuru rishaka kumuvugisha ahita akuraho telefone ye. Ibi byatumye tumwandikira ubutumwa bugufi, arabusoma araruca ararumira yirinda kugira icyo atangaza. Ni mu gihe abanyamuryango bavuga ko bakagombye kuruhurwa uyu mutwaro batengatiye, ngo kuko ibi bibazo bigeza ku bakozi b'urwego rushinzwe guteza imbere amakoperative ngo ariko bakaruca bakarumira, ariyo mpamvu basaba ko izindi nzego zahagurukira iby'iki kibazo. Ni nkuru yaremye Ingabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.